Yes, reka mfata uno mwanya nongere nshimire mwese wamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates tubonera gukomeza kwifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye tuba tugenda tubagezaho by'umwihariko dukomeza no kugenda tuyifuriza umugoroba mwiza ari nako kandi mukomeza kugenda mwihangana ndetse muhangana na kino cyorezo cya coronavirus cyamaze kugera hano mu gihugu cy'u Rwanda nk'uko kuri uyu wa gatandatu itangazo ryasohoye na Minisiteri y'Ubuzima ryabivugaga ku buryo burambuye rero ngira nk'uko mubizi kino cyorezo gikomeje guhangayikisha isi ndetse n'igihugu cy'u Rwanda hakaba hakomeje gufatwa imyanzuro ndetse n'ingamba zikomeye cyane zo gukomeza kukirwanya ndetse no kukirinda ni muri urwo rwego rero kuri ubu ngubu icyo nkubwira nuko amashuri n'ubukwe byahagaritswe ndetse abakozi bakaba bagiriwe inama yo gukorera mu rugo aho bishoboka bikaba bivuga ko rero amashuri yaba primary secondary ndetse na kaminuza byabaye bihagaritswe mu gihe kingana n'ibyumweru bibiri ibyose biri gukorwa mu rwego rwo kugira ngo akomeze gufatwa ingamba zikomeye cyane zo kurinda kino cyorezo cya coronavirus nibyo tugiye kuba tugaruka muri no nkuru yacu tureba byinshi bitandukanye byatangajwe na Minisiteri y'Ubuzima ari nako tugenda tureba ibirebana na rino tangazo ryongeye gusohorwa rivuga ko amashuri ubukwe n'ibindi byinshi bitandukanye byabaye bihagaritswe ni mu rwego rwo kugira ngo hakomeze kwirindwa kino cyorezo mwibutsa ko gatanu kuri gatanu tukugeza amakuru atandukanye haba muri politique muri showbiz sport umenye imyidagaduro n'andi menshi menshi utasanga handi yose tukayakugerezaho ku gihe kandi tukakugezaho ya makuru y'ukuri ndetse kandi ya makuru abazira ibihuha ni muri urwo rwego uramutse wifuza gukomeza kubana natwe biroroshye cyane wabanditse subscribe hasi magambo tukuru kakanda ubundi tukimara gutunganya inkuru zacu kugira wa mbere mu gituziba nako kanya ari nako kandi dukomeza kubasaba by'umwihariko abadukurikira kubahiriza ingamba leta ikomeje kugenda ishyiriraho abanyarwanda gukaraba intoki kenshi ndetse n'izindi ngamba leta y'igihugu cy'u Rwanda yakomeje kugenda ibagaragariza kandi natwe gatanu kuri gatanu dukomeje kugenda tubibagezaho uko byakabaye twihuse rero reka tugaruke kuri zino ngamba nshyashya zongeye gufatwa na Minisiteri y'Ubuzima ndetse ni mu rwego rwo kugira ngo ino coronavirus ireke gukomeza gusakara mu banyarwanda ni Minisiteri y'Ubuzima ikaba yatangaje ko ishingiye ku ntera icyorezo cya COVID-19 giterwa na gakoko ka coronavirus kimaze gufata ni mu rwego rwo kurushaho kukirwanya amashuri agomba gufunga guhera kuri uyu wa mbere tariki 16 Werurwe hanyuma abakozi bakaba basabwa gutangira gukorera mu rugo aho bishoboka ni ubutumwa bwa Minisiteri y'Ubuzima yatanze kuri uyu wa gatandatu ni nyuma kandi yuko umuntu wa mbere mu gihugu cy'u Rwanda yagaragayeho kino cyorezo cya coronavirus akaba kandi ari umuhindi wageze mu gihugu cy'u Rwanda kuwa 8 Werurwe 2020 mu myanzuro yafashwe igomba kumara nibura ibyumweru bibiri nuko insengero zifungwa guhera kuri kino cyumweru tariki 15 Werurwe amasengesho akabera mungo zacu ikomeza higira iti amashuri na za kaminuza bya leta ndetse n'ibyigenga bizafunga guhera ku wa mbere tariki 16 Werurwe 2020 abakozi babyumvikanyeho n'abakoresha babo barasabwa kandi gukorera mu rugo aho bishoboka ni mu kiganiro kuri televiziyo y'igihugu cy'u Rwanda Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Professeur Shyaka Anastase yavuze ko abanyeshuri bose bagomba gutaha bakava ku mashuri yabo Minisitiri w'uburezi nayo ikaba irimo gutegura uburyo bwose bushoboka abanyeshuri bazagenda batahamo bava ku mashuri bajya iwabo mu ngo zabo inzego zose bireba zikabigiramo uruhare ngo bigende neza ni muri iyi myanzuro kandi harimo ko amahuriro y'abantu benshi nk'imikino ndetse n'ubukwe biba bisubitswe abitabira imihango yo gushyingura nabo barasabwa kujyayo ari bake ibikorwa by'ubucuruzi na za resitora ariko byo bizakomeza gukorwa hashishikarizwa ko hashyirwa intera ya metero byibuze imwe hagati y'abantu Minisiteri y'Ubuzima kandi ikaba yavuze ko ingendo zitari ngombwa zigomba kugabanywa ni mu kwirinda kandi ubucucike mu modoka zitwara abagenzi Minisiteri y'Ubuzima igakomeza ivuga ko umuntu wese wagaragaza ibimenyetso bya COVID-19 birimo ibicurane kugira umuriro gukorora ndetse no kugorwa no guhumeka yaguma mu rugo ahubwo agahamagara ko kanya kuri nomero itishyurwa 114 kugira ngo ahabwe ubufasha bwose akeneye bidasabye ko akora ingendo ari nako yabagenda anyanyangiza mu bandi banyarwanda iyo ndwara ya COVID gusa ariko nanone nubwo ibitubabwira hari abashyizwe mu kato hano mu gihugu cy'u Rwanda Minisitiri w'Ubuzima Dr. Ngamije Daniel akaba yavuze ko umuhinde watahuweho kino cyorezo cya coronavirus yageze hano mu gihugu cy'u Rwanda avuye mu Mumbai kwa 8 Werurwe ni nyuma y'iminsi kandi 6 agira ibimenyetso bya coronavirus ajya kwivuza ku bitaro bya Kibagabaga agikekwaho hanyuma afatwa ibipimo ibisubizo bigaragaza ko arwaye
yakomeje agira ati uyu muntu yinjira mu gihugu na kimenyetso na kimwe yari afite kuko bigaragara mu bimenyetso dufite ubwo yacaga ku kibuga cy'indege hanyuma rero aho atangiye kumva atameze neza hari kwa 13 werurwe aza kwa muganga kandi ibipimo byaje kugaragaza ko arwaye indwara ya COVID-19 Uwo muhinde asanzwe akorera rimwe mu ishami ry'umuryango w'abibumbye mu gihugu cy'u Rwanda ngo yafashwe n'umuriro cyane kwa 12 werurwe arakorora agira ibibazo byo guhumeka nabi ndetse no gucika intege Dr. Ngamije abwakomeje agira ati ari ahantu mu ivuriro hari ivuriro ryakira abantu bafite iyi ndwara atari kumwe n'umugore we kuko nawe ubu ngubu turamufata nk'umuntu ukekwaho indwara kugeza igihe tuzasuzuma tukamenya ko umugabo we yamwanduje cyangwa se atamwanduje byose birashoboka sibo bonyine ahubwo bari kumwe n'umuzamu wabo ndetse n'abana ati kuri ubu ngubu bose dufite aho twabacumbikiye kugira ngo dukomeze kubitaho uko bishoboka kose gusa nanone bagakomeza bavuga ko ngo kuba uyu muhinde ataratahuwe akigera ku kibuga cy'indege I Kanombe ngo birashoboka ko hari abandi yanduje mbere yuko agaragaza ibimenyetso kuburyo rero ngo hafashwe ingamba mu gushakisha uwo yahuye nawe wese bakamusuzuma hanyuma bakareba nimba na numwe bafite kino cyorezo cya coronavirus kuri ubucyamaje no gukandagira ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda ngaye nguko rero mukomeze mugiriye byiza gusa ari nako mukomeza kugendera kuri gahunda leta y'igihugu cy'u Rwanda idusaba twubahiriza ibyo badusaba byose ni mu rwego rwo kugira ngo dukomeze kwirinda kino cyorezo gusa ku babyeyi bahoze bafite impungenge z'abana bo bari ku mashuri ngira ngo murumva ko bidasubirwaho amashuri ndetse n'ahandi hahurira abantu benshi guhera kuri uyu wa mbere bigiye guhagarara nk'uko Minisiteri y'ubuzima yabitangaje reka dukomereze no mu yandi makuru gatanu kuri gatanu nge nagaruka mu kanya nkomeza nkugezaho n'andi makuru atandukanye Ubu ni wa mwanya w'urubuga rw'imikino n'imyidagaduro muri iyi minsi y'impera z'icyumweru turaho ijambo mugenzi wacu Etienne Karekezi Urakoze Edi Rwema nibyo koko abakunzi ba siporo cyane cyane umukino w'umupira w'intoki volleyball ndetse n'umukino w'umupira w'amaguru football barasakiwe turi kumwe na mugenzi wacu Jean Claude Munyandinda ikigari mu Rwanda Jean Claude wiriwe neza cyane duhere gato ku mukino w'intoki wa volleyball Jean Claude imikino ikazi ya championnat iteganijwe ite kuri uyu wa gatandatu nibyo koko championnat muri volleyball izaba ikomeza kuri uyu wa gatandatu twahera ku mukino w'abakobwa aho ikipe ikomeye Rwanda Revenue Authority izaba ihura ya kaminuza y'ubukerarugendo ya UTB umukino uzatangira saa 10:00 kuri stade ntoya y'I Remera Petit Stade ubwo rero nari nahereye mu bakobwa ariko no mu bagabo imikino izaba ihari ubwo hateganyijwe imikino itatu ejo kuwa gatandatu guhera saa 5 ikipe ya Kirehe Volleyball Club hariya mu karere ka Kirehe izaba yakira APR Volleyball Club ikipe y'ishuri rikuru rya tekinoloji cyangwa se ry'ubumenyingiro rya Ngoma rizaba ryakira Gisagara Volleyball Club umukino uzabera Ingoma guhera saa 5 ariko umukino karundura cyangwa se umukino w'injyana muntu nababwira n'uzatangira saa 1 z'ijoro ejo kuwa gatandatu ukazabera kuri Petit Stade cyangwa se Stade ntoya y'I Remera aho bizaba ari amacumu acanye hagati y'ikipe ya UTB ni ukuvuga kaminuza y'ubukerarugendo bizaba bihura n'ikipe y'ikigo gishinzwe gukwirakwiza ingufu z'amashanyarazi mu Rwanda REG Volleyball Club aya makipe ari mu makipe akomeye ahatanye igikombe cya shampiyona uyu mwaka muri volleyball birumvikana umukino uzaba ukomeye cyane muri volleyball naho mu mukino w'umupira w'amaguru Jean Claude shampiyona izaba igeze ku munsi wa 24 nibyo koko murakoze Etienne imikino izaba igeze ku munsi wa 24 kuko mwari mwaze kubivuga aho rero ejo kuwa gatandatu hateganyijwe imikino ine ikipe ya Heroes izahura na Sunrise bakazahurira mu Bugesera Musanze FC izahura na Gasogi bazahurira kuri Stade Ubworoherane mu Ruhengeri Rayon Sports izaba iri kumwe na Gicumbi bakazahurira kuri Stade Kigali Nyamirambo undi mukino wari uteganyijwe ariko kugeza ubu tukatamenya neza niba uzaba koko turagomba guhuza gukoresha Rayon Sports n'ikipe ya Bugesera FC aho rero wagomba kubera kuri Stade Huye ahangaha abakinnyi b'ikipe ya Mukura bamaze gushyira hanze ibaruwa imbere ubuyobozi ko batiteguye gukina umukino kubera ikirarane cy'amezi 5 bamaze badahembwa ngo ndetse n'umukino nta myitozo bitegura gukora arakoze Jean Claude ni kuri iyo nkuru dusoreje amakuru yacu